Bwana sifiwe. Amen, amen. Sana asifiwe sana. Utukufu kwa Baba mirele na mirele. Amen, amen. Amen, amen. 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 Leo na kila siku. Amen, amen. Sifiwe. Kristo akomeza ganzi wacu kandi wanyu. Arakoze Roho Mutagatifu. Uhaye buri wese kunezerwa mu mutima dukomeze rero dutega amatwi umuvandimwe Gerari ugiye kutuganiriza karibu umuvandimwe Gerari urakoze cyane bavandimwe Avandimwe aho muri hose agira ngo mbasabe mbabwire ikintu gikomeye cyane nyagasana giye kubaha uyu munsi hari umugisha nyagasana duha uva mu gikomere cy'umutima we kigikomere kigiye kuso cyasotsemo Ni gikomere cya buri muntu wese nyagasana ravuze ngo ibikomere byanyu ma imana ngiye kugenderera igikomere buri muntu wese yagize mu mateka ye Uhinduka igikomere cy'inema igikomere cy'inema Nukuvuga ngo hari igitangaza kigiye kukubaho kuko Yesu nyirimwe agiye kuguha encore umubiri uri transformé par sa grâce Amen Uhinduwe n'inema ze Amen Yesu agiye gutumaho wakomerekeye Amen Alleluya wakomerekeye hari abantu bafite ahantu bageranwe urwango hari abantu bafite ahantu barenganiye basa naho iteka ryose bananiwe kubabarira Gloire à toi Seigneur, gloire à toi, gloire à toi Seigneur. Abantu bafite ubabo bafite ukuntu batumvise umubyeyi babaye imfubyi bakiri by'amanzaganya babura umubyeyi babura ubahumuriza Yeza je nk'umutabazi Yeza je nk'umurengezi Yeza je nk'umukiza Yeza je nk'igisubizo Yeza je nk'umuntu ugiye kugenderera buri wese aho ari aho buri wese ari Yeza arahinjiye aho buri wese ahagaze buri we Yezu barahagararanye aho uryamye Yeza arahaje arahaje aho ubabarira Yeza je kukwakira intimba yawe Awuremerewe yeza ateze ibiganza tishyira uwo mutwaro wawe awo urira ukabayo marira nta wundu yazi yezaje kuguhanagura araguhoza araguhumuriza aho icyaha cyakujyanye kubera ibihe kubera amateka kubera intege nke Yesu no mubyeyi w'umunyamu uyu munsi arabakorera umunsi mukuru w'impuwe nimugaruke Nimugaruke mureshwe n'urukundo hari abantu bagiye gucimirwa z'ibyo byaha hari abantu bagiye kuvaho bari baraheze hari abantu bari bashikamiwe bagiye guhabwa imbaraga zibahabakura hari ukuntu Imana igiye kuguhindura igisubizo mu mateka y'umuryango wawe Imana izi byawubayemo Imana izi imyuka mibi ihazenguruka Imana izi ingeso mbi zihari Imana izi bihango byahakorewe n'abakurambere Imana izi byago byose bihasimburana Imana izi cyubura Imana izi cyo ukeneye Nyagasani Yesu nyirimuwe agiye kuguhindura ingabire n'inema ku muryango wawe Imana iraguhindura ingabire muri aka kanya mugiye kuba transforme kugira ngo musubire mu miryango yanyu muri mu nema z'impuhwe z'Imana ikikurwanya n'ikizagushobora icyari cyarananiranye mu buzima bwawe kigiye gushoboka
icyari cyugarije umutima wawe kigiye kweyuka icyari kinshikamye ubwenge bwawe ugiye kugitura ijya umutuzo utari ufite amahoro utari warigeze amizero utari warahawe n'abana b'abantu hari abantu bagize inshuti zirabahinduka zibabera ibikomere hari abakwambuye hari abagusenye hari abagusebeje hari abagusenyeye hari abakwirukanishije hari abakwambuye ibyawe hari abakurenganyije hari abakumfuye hari aho uremerewe hari aho ubabarira hari nk'imbizwi n'amarira yawe n'amashuka yawe cyangwa izwi n'umutima wawe hari ibintu byose byinshi wari warihereranye Yesu arakugendereye Yesu arakugendereye hamagara Yesu ngo ngwino hamagara Yesu hamagara Yesu ngo ntabara hamagara Yesu ngo duhure bira Yesu akuruhure niba barenzaho niba bamaganya niba bamagorwa n'ibipfubyi mufite umubyeyi wo mu ijuru nipfakara ngo muburanirwe mushoberwe mufite umurengezi hari se w'imfubyi n'abapfakazi imana ifite ubutunzi niba batindi impuhwe z'imana ziratugabira zigasagura niba batindi mbega ibigega bitari bifite icyo birimo imana ikaba igiye kubihunikamo ibizabatunga mbega ibintu byose mwari mwarataye kubw'abantu none imana igiye kuvubura imigisha y'impuhwe zayo kubw'impuhwe zayo ngwino roho mutagatifu buri wese aho aratega ibiganza yakire umugisha roho mutagatifu badushyireho iyo ndirimbo ya roho mutagatifu baduha roho mutagatifu viens saint esprit viens ouvrir le chemin kingura inzira y'ababuze umuhamagaro kingura inzira y'abantu basinzwe bazinguke kingura inzira y'abantu baboshywe babohoke kingura inzira ziri mu mateka yacu dore amateka yacu arimo urupfu arimo genocide arimo ubuhemu arimo uburyarya arimo ubugome arimo uburihendanyi arimo ubucabiranya arimo ubuzima bwose buhora bwifuriza ikibi inabi yundi guhangana nyagasani twarakumenye turashaka ubuvandimwe turashaka umutima w'igishyika turashaka umutima wa Yesu buri wese Yesu amuzaniye umutima we Yesu azaniye umutima wawe umutima wawe ni wawe ubwimure Yesu aze mu mutima wawe ngwino Yesu reka Yesu aguhe umutima w'impuhwe arabizi ko umutima wawe uhora n'amaganya arabizi ko umutima ururimi rwawe ruhora rurigura abandi arabizi ko intimba yawe yanze gukama arabizi ko ibi bihe bya jenoside byo kwibuka bigusubiza inyuma reka Yesu akwambike imbaraga reka Imana igutabare reka Imana igusengereze reka Imana igusure arabizi ko bituma ucumura mu magambo arabizi ko bituma unagurana mu ndoro arabizi ko bituma uvuga nabi bituma wongera ukamererwa nabi nyagasani kiza kiza nyagasani nyagasani ngwino dukoreho ngwino dutabare ntabwo ari amagambo y'abana b'abantu azahindura imitima ntabwo ari inyigisho nziza izahindura amateka n'inema zawe Yesu nyir'impuhwe Yesu nteze ibiganza Yesu ndagutabaje niba narakumenye niba naramamaje izina ryawe niba waratumye iki gikorwa kibaho muri gihe nk'iki kikaba gihuye n'icyunamo impuhwe zawe nizimanukire muri ariya mateka yamanukiyemo amaraso ndengakamere muri buriya butaka burimo amaraso muri iriya mazi abantu bamwe yahumanye mu bintu byose abantu bakora ntibibahire kubera ko ikibi se kibi yaragabye ibitero muri aka kanya nawe nyagasani ohereza igitero cyawe cyo mu ijuru ohereza abamarayika bawe ohereza abatagatifu bawe ohereza abahowe imana ohereza ababyeyi n'abakurambere bacu bapfuye bazira urw'akarengane maze muri aka kanya inema zose bambaze
impuhe z'Imana zimanukire ku bantu abantu bose bari mu mahanga anyuranye reba intambara zidasiba ku turere twacu reba ababurirwa irengero reba bitwa reba abazimira reba ibibaho byose byerekana ko ikibi cinjiye mu mitima yacu ohereza umwuka mutagatifu humanure uhumanure imitima imitima yahumanyijwe imwuka abantu bahumeke roho wawe abantu bahumeke impuhe zawe abantu bahumeke ubuzima buvuye mu ijambo ryawe nyagasani niringiye ko ari wowe udutabara niringiye ko ari wowe udukiza niwe watubwiye ngo abazizera ijambo ryawe bazakira niwe watubwiye ko ku musaraba waturonkeye inema zidukiza ndafashe uyu musaraba wemeye ko uwa ujyaho ngo tuve ku rupfu ndafashe ijambo ryawe twamenye mana ndahamagara roho wawe ngo amanukire mu mateka yacu amanukire mu kubw'imwe zawe wongere ukore igitangaza haboneka imbabazi haboneka ubuzima imigambi y'ikibi yose isenywe ububasha bw'ikiza buzamuke muri aba bahamya b'impuhwe zawe maze aho turi hose aho umuntu agenda hose abari yatwikiriwe na ya nyenyeri yatwaye b'abashumba ya ikagacu katwikiraga abayisraheli ku mwigihe cy'ijoro kaza mu kirere cya buri wese ubuzima bwe bugira icyerekezo buhawe n'ijuru buhawe n'imana ngwino roho wa nyagasani ngwino ngwino dore turasenga hari abantu gusenga byananiye barasenga ntibagire umushyikirano n'imana none nyagasani ngwino bahingabire gusabanira mana hari abantu b'iteka ryose bicuza impamvu bakumenye kubera ko bakomerekeye mu ngoro zawe muri kiliziya bakomerekeye kubiha imana bakomerekeye ku bakristu basenga bakomerekeye mu bihe binyuranye none ninde wabomora wundi atari wowe yesu ninde wundi wabagenderera atari wowe dore hari abahakana mana dore hari abavanga byose dore hari uburyarya n'ubuyobe dore hari imyuka mibi ubuhakanyi n'ubuyobe n'ukwemera biraza mu mayeri abamwe baratukwemera abandi baravangiwe baravuga imana ariko hirya yabyo hari imyico mibi hari ibinyoma barakwiha ariko ntibakwiyegurire barakuvuga ariko ntibabane nawe barakureba barakwerekana ariko utabatuyemo ngwino yesu nyir'impuhwe ngusabye igitangaza cy'impuhwe zawe ngwino nyagasani ngwino ugendere buri muntu wese uri muri uyu mwiherero uri muri iki gihe uri muri ibi bihe bidasanzwe uri mu mateka adasanzwe uri mu bihe arimo uri mu muryango we maze umugire umurasire w'impuhwe zawe kugira ngo abamukomokaho babone imigisha kugira ngo ababana nawe babone umugisha ngwino nyagasani ngwino viens saint esprit viens viens buri wese arambura ibiganza wari asabe ko ya reka dukomeze bavandimwe reka ntangirire ku buhamya twari kumva ejo butangire igika cy'inyigisho hanyuma ndakomeza nyuma y'ubwo buhamya nongera kubasaba ko ibi bihe twibukamo umwijima bihuriranye n'uyu mwiherero nasabye Yesu nyir'impuhwe ngo buri wese amukorere igitangaza cy'impuhwe ze amugirire ikintu kidasanzwe gituma uzaba umuhamya mu mateka y'ibihe turimo birimo amarorerwa birimo icyago n'icyaha Imana irabambika uyu munsi ububasha bwayo n'ubuhangange bivuye mu ijuru kugira ngo muhamye aho rukomeye kugira ngo mutware urumuri ahari umwijima kugira ngo mube igisubizo ahari ikibazo reka rero tubanze twumve ubuhamya hanyuma turakomeza nyuma nagira ngo nsabe umuvandimwe utanga ubuhamya niba hari ko yaduha ubuhamya bwe
Alo Marcel urahari? Oui. Yego tutangirire uhamya bwawe urakoze. Yes, I'm kuzwe. Iteka byo. Ntabwo tukubona neza Marcel. Aranja nuza yabaye igisubizo yambere igisubizo muri mwaka ushize nari namutakambiye ariko muri iminsi ndamusengeza kandi ndamuhamya Fungura mikro yawe irafunze. Ego, merci. Nini kubabwira ndi mu kwa gatatu COVID itangiye twagize umwana urwaye ararwara yarwaye ari muri vacances ari mu rugo ariko aza kugira bwo noneho bajya muri vacances bageze muri vacances arakomeza arwara arwara koko baramuvuza biranga ariko baza kugera ubwo bambwira ikibazo umwana afite kuko muri iyo minsi nari mfite umwanya wo gutakamba dushengerera muziko wo kwideplasa byari bigoye ariko nkafata umwanya nari gushengerera muri njyewe rero naje kumva numva muri njye inyota nari mfite gushengerera nkumva ntihabwo ndi kugera aho uko mbyifuza nkumva ndashaka kugira gukora ikindi kintu kidasanzwe naje kugera ubwo rero nkomeza ariko muri njyewe numva mfite icyizere yuko ndavuga indwara y'umwana izakizwa n'isengesho natekereje ahantu habiri natekereje niba kwideplasa byashokaga najya mu by'Imana gukora adoration najya mu ruhango natekereje ahantu hose mushobora kugenda najya kwibugika kugira ngo sabane na Nyagasani ariko byaje kugera ubwo nyine nkomeza gusenga umuvandimwe hari umuvandimwe twasengana twiganye aza kumpa aka message yuko mwatangiye amasengesho iminsi 90 nari narakoze uko nshoboye hanyuma numva muri njyewe ndaruhutse koko ariko mbona isengesho ryo gusabira isi iyo minsi 90 nge ninjiyemo ku munsi wa 53 ninjiyemo nise numva muri njye mvuge nti mbonye abantu hanze mbonye ba Maria Madalena mu nzira yanjye narakomeje rero umuvandimwe mukajya mushyiraho amasengesho ariko nza gusaba abavandimwe banyinjizamo noneho ibyo kunyohereza ama audio cyangwa kunyohereza inyigisho yabaye noneho nkajya nyirebera nyirizina nkayikurikira uko isaha mwari mwarateganyije nari narayikurikizaga byaje kugera ubwo rero muri njyewe noneho saba abavandimwe muri bamwe muri mwe ntimufashe gusenga baramfashije kuko baranyumva barantabara nanjye ndakomeza muri ya minsi twari twasabye yo gusiba ntagira ikintu nigomwa muri njyewe nkumva yuko muri njyewe mfite icyizere naje guhabwa rero ijambo rimbwira ngo ingabire yawe ingabire nahawe irahagije iryo jambo rero nimaze kurihabwa nahise numva muri njyewe ndabwira uko biri kose ubw'ingabire y'Imana impagije ngomba guhata inzira ibirenge kandi nkakomeza koko isengesho ryanjye muri njyewe rero narakomeje sinacika intege ariko n'abavandimwe mwizera yuko muri kumfasha ndavuga nti ibyo byo byose nk'abasangiza ubuzima bakanyumva nkavuga uko bimeze hari igihe bamwe bambazaga nkabwira uko umwana ameze ariko narakomeje nkomeje umwana noneho igihe cyo kugira ngo akire ahubwo akarushaho kuremba iryo jambo ryo mu banyakurenti ba kabiri
umutwa wa cumi na kabiri umurongo wa cyenda narongenda rihabwa ingabire yawe yanjye naguhaye irahagije noneho nakomeje ngira n'abavandimwe tubana ntitugomba gusabira umwana ariko mu ndi njye nkumva yuko bavandimwe nababwiye nababwiye isaha nkumva ko nshyigikiwe koko impande n'impande abavandimwe bankikije nkumva nta kimpungabanya muri njyewe noneho baje gutangira rero aho byakomereye batangiye yaragendaga ntiyamaraga ibyumweru bibiri yamaraga ibyumweru bibiri niyo twa turi mu isengesho rya nimugoroba muri vepe bakahamagara bati umwana batashye nabona telefoni mpamagaye nkumva ngize ikintu cy'igishyika ngo umwana aratashye yataha ariko nkabikurikirana ese yagezeyo ageze mu rugo bimeze bite ariko bakambwira bati ejo tuzamujyana mu isengesho baje kugira n'ubwo bamujyana mu ruhango aganira n'abari bariyo noneho ibyo kujya mu ruhango biba bivuyeho bakajya bamujyana mu masengesho ngo ku musozi mu yandi masengesho ariko byaje kugira ngo mbabwire nti noneho nimuhamye ibirindiro muremye muhagarare mwemye twambaze Yesu nyirimpuhwe twambaze Yesu Kristo noneho ubwo baje kugira ubwo umuhango bakingura bakajya agenda bakagenda bagashengerera bagataha bajyaga muri paruwasi ya Kinazi bataha bagerayo bakambwira ngo umwana ntibahamagara umwana umeze ute tinorohewe ariko hamara iminsi nk'icyumweru cyangwa bibiri agasubira akunda kwiga agasubira ku ishuri yasubira ku ishuri agakora ibizamini n'abandi bana yama cyangwa ama interrogation ikurikiye bati umwana aratashye atashye nk'inshuro zigera nko kurenge cyangwa eshanu ndavuga nti nyagasani ntizi ko utajya wica umugambi ntikanzi yuko icyo wasezeranye cyuzuzwa naganirije abavandimwe barambwira ati wowe kuraje ati icyo nzi cyo ati Yesu cya umuvandimwe wanganije arambwira ati Yesu cyo wamusabye nzi ko ataragututererana reka dukomeze twambaze ubwo twafashe noveni twakoze noveni dukoze noveni nko ku munsi wa karindwi nza guhamagara mama w'umwana ndabwiye nti noneho uzamujyane mu ruhango yiga kuresi ruhango uzamujyane ku ishuri mutekereze direkiteri uko bimeze hanyuma umwana niyongera kurwara meditation pour tous niyongera kurwara bamurwaze natahata ariko muri njye nkumva yuko atazongera gutaha niko byagenze koko narakomeje ku isaha y'impuhwe z'Imana ndasenga abavandimwe nabo nkabiyambaza bagasenga noneho no mu rugo bahamya ibirindiro ntabwo bigeze bongera gusanaho bajarajaye ukuntu ahubwo bahamije inzira imwe nabo barasenga nabo barambwira bati isaha y'impuhwe z'Imana tuba dufunguye radiyo ubwo rero umwana yagiye ku ishuri agiye ku ishuri igitangaza cyabaye yagiye ngo diregiteri avuga yuko ngo azamusubizayo aragenda ageze yabaza umwana uko ameze umwana ati ndi muzima ndumva ariko nakize abaza mama w'umwana ati ariko umwana aje kwiga ndi muzima ubwo umwana uvandimwe wari wagiyeyo nari namubwiye nti ugende wavuze ndakuramusemera eshatu Yesu agutangeyo nti nanjye ndi hano nari ndi muri Kigali turi muri guma mu rugo nti nanjye ndi hano nti nicyo mbereyo baragiye rero Dritera ahubwo yakira umwana ariko yakira umwana ngo asa naho amuguro amubwiye nabo ukuntu ati rero ati wowe kurwara ntabwo tubyakira mama ariko kutabyakira ati ntabwo mwagombye kutabyakira kuko umwana agomba kwiga ati kandi kuko yaje ati Yesu yabikoze mu kujyayo mu banyuze kwa Yesu nyiri mubuye barashengerera gato bahita bajya ku ishuri bageze aho ngaho ku ishuri bababwiye gutyo ngo mama we nawe muri we yumvaga yuko umwana atari busubireyo koko niko byagenze ubwo njyewe bamaze kumbwira ko bari kuganira na diregiteri navuze ishapure y'impuhwe z'Imana nyirangiza n'ubundi batarangiza kuganira ariko mpita nigira mu turimo nyuma yaho rero nibwo umubyeyi yatashye umwana baramwakira nta kibazo bamwakira ariko nkurikirana umuyobozi wari uri aho wundi wari wungirije diregiteri ahambwira ati umwana ari gukora ibizamini by'akarere nzamura ukuboko ntisinyizwa nyagasani nti n'ibindi uzabikora muri njye nahise rero ntekereza kuririmba ya ndirimbo harimo abavandimwe bayikora ivuga ngo izina ryawe nyagasani Yesu ni izina ry'ububasha ni izina ry'ubushobozi genda kuko Yesu rigutangaza nanjye yambaye muri njye ikanzamukamo umunsi ku munsi ubwo rero byaje kugera ubwo umwana amara icyumweru nta kibazo
icyumweru cya kabiri nta kibazo icya gatatu nta kibazo icya kane nta kibazo umwana akora izame nk'abandi ariko muri njye ntabwo nigeze nongera guhungabana n'umubyeyi we naramubwiye ntituze icyo nzi cyo nuko Yesu yabirangije niyo terme navugaga ntituza njya gasanizi ko yabirangije byaje kugera ubwo rero umwana mu butaha ageze mu rugo yakoze bizame nk'abandi aratsinda n'ubu yaratsinze ageze mu rugo ikintu cyantangaje mama yaravuze ati ngewe rero ati ndashaka gusaba misa gushimira Imana ntange mbirimo ntese wowe ubyiyumva mu ati nge ndashimira Imana ati ndashimira koko Imana ibintu yakoze ati gukura imaze guhunga abantu ati umwana wanjye w'ikintu cyo kuko ari urwa meza ati ndambwiye nti rero ni nge umugambi ufite nanjye mufite ati kandi naruka isaba misa ngo ikintu cyabaye ni igiki muri njyewe n'amagambo y'Imana ntese niwe ukibyumva wowe ni njye nabyumvise kera kuri muzima ati yewe wabigira mu rugo rw'ubuzima ubwo rero iyo misa barayisabye bayisabye bageze mu rugo umwana koko ubu ari gushimira Imana nako turi turi gushimira Imana nanjye ndashimira Imana Yesu ndabahamiriza rero ko Yesu igihe iyo kigeze atanga igisubizo ntabwo yakoze nk'uko njye nashakaga gutihuti ariko nubwo yampaye umutima wo gutuza nkagenda buke nyagasani Yesu akuriye kandi igihe iyo kigeze atanga igisubizo ndamushimira rero kandi namwe ndabahamiriza ko Yesu Kristo yumwiyamaje niyo nawe uhamije ibirindiro ugafata connection kuri we byose birashoboka Yesu Kristo ni igitangaza Yesu Kristo akora byose ibyo umuntu ya ibyo narondora ni byinshi ariko icyo nahamya cyo nuko muri iyi minsi Yesu Kristo yatubereye ahakomeye murakoze Kristo Yesu akozwe iteka ryose urakoze cyane bavandimwe ntangiriye kuri ubu buhamya ubereka uko Imana itabara umuntu Imana ni umuvunyi wawe muri Zaburi y'ijana na cumi na gatandatu akarongo k'ijana na cumi na kane kugeza ku ijana na cumi na gatanu Psalms 116 verset 114 115 iravuga ngo icyo nkundira Uhoraho nuko yumva ijwi ryanjye iyo mutakambiye maze akunama akantega amatwi mu buzima bwanjye bwose sinzareka kumwiyambaza ingoyi z'urupfu zari zamboshye imirunga y'ikuzimu yari yanjishe ishavu n'agahinda byari byanyishe maze niyambaza izina ry'Uhoraho nti Uhoraho kiza amagara yanjye Uhoraho ni umunyampuhwe n'intarenganya kuko Imana yacu ni nyir'imbabazi Uhoraho aragira b'intamenyekana nari umunyantege nke arantabara mutima wanjye subira mu gitereko maze utuze kuko Uhoraho yakugiriye neza cyane amina bavandimwe muri iyi minota makumyabiri nsigaranye ndagira ngo mvuge ku bintu bitanu bishobora kudufasha kubaho iki gihe kidasanzwe twinjiyemo cy'icyunamo turi mu mbaraga z'Imana icya mbere n'iri jambo mpereyeho ngo icyo uyu muririmbyi wa Zaburi atwereka umushyikirano uri hagati ye n'Imana
umushikirano umubano ndagira ngo mbabwire buri muntu wese ahari kwimana ije kubana nawe tujya turirimba muri aya magambo Yesu waje kubana natwe waje mwakomeze cyangwa se aya magambo y'indirimbo y'ikirundi avuga ngo yemwe yemwe ndanezerewe gome ndahiriwe Yesu yaje kundamutsa icyanzaniye nizanema ndahiriwe niwa mutima sangiye na se ndahiriwe ndamwishyura iki ko ndumukene ndahiriwe n'andi magambo menshi mwakomerezaho Yesu aje kukuramutsa Yesu aje kukuramutsa aje kugutega amatwi aje kugendana nawe muri ibi bihe bidasanzwe buri muntu wese yibuka mu buryo bwe mu mateka ye ariko cyane cyane mwumve nguhoraho yumva ijwi ryanjye iyo mutakiye yumva ijwi ni ukuvuga ko buri muntu wese aka kanya wari Yesu nyirimpuhwe amuteze amatwi yumva ijwi buriya abantu b'iki gihe nta kubera kwihugiraho kubera ibihe byahindutse nta muntu ugifite umwanya wo kumva undi iyo kubona umuntu ukumva bisigaye ari umugisha ukomeye abantu ntibagifite umwanya w'abandi yewe hari n'uwo mubana n'uwo muri kumwe atakubonera umwanya wo kukumva ukamuvugisha arimo yiyumvira ukaza gutungurwa n'uko ibintu yakubwiraga birangiye akubwira ngo harya uvuze mu iki cyangwa se ukamubwira utariko ibi bintu twarabivuganye narabikubwiye akakubwira ati icyo gihe siho nari ni ukuvuga ko ushobora kureba umuntu ukagira ngo muri kumwe ariko ishusho yiri aho ngaho ariko muri we ari ahandi tugaruke rero kuri ibi ibintu byadufasha kubaho mu bikomere twatewe n'amateka ibikomere biri mu buzima bwacu by'uruhererekane ibitwibutsa bizahoraho kandi nta nubwo umuntu yibagirwa hari abantu ntibateye kimwe hari uhura n'ibi bihe bikamusubiza inyuma hari utuma yongera kugwa mu rurimi rwawe rugacikwa rukavuga ibyo utari kuvuga ubwenge bwawe umutima wawe umubiri wawe yewe hari naho byongera gutera uburwayi nyamara niba mwemera ko Yesu ari mu mateka yacu nta na rimwe Yesu yitwa mudaheranwa abahaye iryo jambo iryo zina wiheranwa ntugaheranwe aje rero kumva induru yawe mushobora gutakira Imana ikabumva ikindi aduteza amatwi buri muntu wese mu buryo bwe buri wese aho ari buri wese uko ari
hanyuma mwumve ingoyi z'urupfu zari zamboshye imirunga y'ikuzimu yari yanjishe ishavu n'agahinda byari byanyishe niyambaza izina ry'Uhoraho ntikiza amagara yanjye Uhoraho n'umunyampuhwe n'intamenye n'intarenganya ni nyir'imbabazi aragira b'intamenyekana nari umunyantege nke arantabara izi ntambwe eshanu ngiye kubereka umuntu anyuramo iyo yakomeretse ni uburyo bwo kugira ngo urebe ahantu uri mu rugendo rwawe rw'ukwemera intambwe ya mbere n'abantu bakubitana n'ikibazo n'ikigeragezo n'akarengane n'ububabare cyangwa se icyago runaka bakananirwa kwakira ugahera ahantu uvuga uti simbyumva simbyemera byashobotse bite bishoboka bite abigishwa b'Emawusi tubona mu ivanjiri ya Luka mu mutwe wa mbere mu mutwe wa 24 tubonamo igihe bagendana na Yesu bavuga bati baganira ibyari bimaze kuba Yesu ngo arabegera agendana nabo murabibona muri Luka mutwa 24 kuva ku murongo wa 13 mushaka kugera ku murongo wa 35 bagenda baganira ibyari bimaze kuba byose igihe bakibivugana kandi babyibazaho Yesu arabegera agendana nabo nta muntu n'umwe muri twe udafite ubwenge butekereza hari ibintu twibazaho nahuye n'abantu benshi mu buzima bibaza akavuga kubera iki Imana yabyemeye kubera iki Imana ko ishobora byose kuki biriya byagenze kuriye kuki Imana itatuma bitabaho nyamara ibyo bintu urimo wibazaho muvandimwe wese unyumva aho uri Yesu yaje mu rugo rwawe mu buzima bwawe mu kibazo cyawe mu kigeragezo cyawe mu gikomere cyawe mu karengane kawe mu bupfubyi bwawe mu bupfakazi bwawe mu bukene bwawe mu buhungiro bwawe muri gereza yawe Yesu aje kugendana nawe aho hantu kenshi umuntu agera ari wenyine akavuga ngo kuki Yesu arahatinyuka ni akahagusanga atakubajije ni nayo mpamvu hari ibintu byinshi cyane dushobora kugwamo dushobora gukora tubitewe n'uwo mubabaro tubitewe n'ibyo byago twahuye nabyo kandi tukumva dufite impamvu yabyo ariko Yesu uyu munsi arakubwira ngo nzi neza ko icyaguhumuriza icyaguhoza icyagukomeza icyakugutabara kitari mu buryo bwawe niyo mpamvu Yesu yemeje kugenderera buri wese muri twe kuko aho ngaho wongere ushake umuntu wiringira umuntu wizera mu kwemera kwibanga musangiza ubuzima muri iyi minsi twashyizeho itsinda ry'abantu dushobora ni birashoboka ko hari uwo byashyikira akaba n'uyu munsi nta muntu aragirira icyizere ngo amusangize ubuzima twashyizeho itsinda ry'abantu bakeneye kute bashobora kwiyandika kuri message tukabahuza n'umuntu baganira uwo muntu
uka mukagendana muri iyo ntimba muri cyo kigeragezo muri cyo kibazo ufite iyo kenshi umuntu atakiriye ubuzima bwe bw'icyamubayeho n'ibintu bimugiraho ingaruka nyinshi cyane igihe Yesu yatangaga uyu munsi mukuru w'impuhwe yatangaga impuhwe z'Imana nk'amirukiro yaravuze ati hari ibintu bibiri mu buzima bwa muntu agomba kuzirikana nubwo icyaha cyabaho nubwo icyago cyabaho nubwo habaho intege nke ariko iyobera ry'impuhwe z'Imana zikuzigamiye icyiza ndenga kamere ubwenge bwawe butabona ugutwi kwawe cyangwa umuntu adashobora kumva ni nayo mpamvu hari ahantu umuntu agera akabona Imana imuhinduriye amateka mu buryo atateganya Imana iguhaye igisubizo Imana iradusaba kongera kwiringira mwese mwongere mugire kwiringira Imana ikindi cya kabiri Yesu aravuga ati kuri uyu munsi muri iki cyumweru kimuwe ni igihe cy'ingabire ku banyabyaha ngo bisubireho kuyisubiraho k'umunyabyaha biroroshye burya kenshi kubona icyaha cy'undi biroroshye gucira abandi urubanza ariko Yesu aragira ati ndifuza ko umunsi w'impuhwe mirukiro n'ubuhungiro kuri roho zose cyane cyane z'abanyabyaha bakomeye nubwo nababaye bikabije kubera bo ariko sinshaka ko bapfa sinshaka ko baheranwa n'ibyago mbahaya mirukiro ya nyuma umunsi w'impuhwe zanjye tubibona mu kanyamakuru ka mama Faustina numero ya 965 mwibuka igihe ibyabereye Ninive muri Yonasi umutwe wa kabiri umurongo wa gatatu kugeza kwa cumi n'umutwe wa kane umurongo wa kane kugeza kwa cumi igihe Imana yoherezaga Yonasi iramubwira ngo reka kwifatira inzira yawe Yona katusubire Ninive kuko Imana itashakaga kurimbura Abanyaninive yashaka ko bisubiraho Imana ihora ishaka uburyo tutatakaza inema zayo tutaheranwa n'ikibi ngo gihore kisubiramo mu mateka yacu Imana ibabazwa cyane n'uko abantu batita kuri ayo mahirwe uwo mugisha ubwo buntu bwayo ihora yifuza kutugirira muvandimwe nubwo watekereza ko hari ibihe by'ibibazo bikomeye ufite uyu munsi buri muntu wese afite umusaraba wahetse ariko zirikana ubuntu bw'Imana mu bihe bitandukanye by'amateka y'ubuzima bwawe ibyo biragufasha muri iki gihe aho hantu wavugaga ngo kuki kubera iki nibishoboka uzirikana ubuntu uzirikana inema uzirikana impuhwe wagiriwe biragufasha ikindi cya kabiri umuntu anyuramo akimara kwa gukomereka cyangwa se ari mu gikomere n'uburakari ibi bihe bizamura uburakari uburakari mu buryo bunyuranye umuntu abareba ibyabaye ariko akavuga ati kubera iki ari njye byabayeho kubera iki yewe njya nibuka ko hari n'igihe umuntu yicaraga akareba akavuga ati ariko ubu kuke navutse ndi umwirabura ariko se iyo mvuka wenda iyo mba umwirabura ariko simvukire mu Rwanda cyangwa mu Burundi cyangwa kubera iki se navutse ndi umugore kubera iki se navukiye muri uriya muryango muri iriya famiye kuki nabyawe n'umubyeyi umeze kuriya kuki nanyuze muri ariya mateka kubera iki uburakari bukaze bukaze nibuka umunsi umwe ari umwana umwe w'umujene wari uri mu bihe nk'ibi by'uburakari noneho yari arimo anywa ibiyobyabwenge byinshi agakora ibintu byinshi ariko asa n'ushakisha urupfu tuganiriye arambwira ngo njyewe ndashaka
aba kuko abantu baramubwiraga bati uri murapfa avuga ati oya ndashaka gupfa nkahura niyo mana bavuga ese ni na bamubajije bati wahura nayo ati nayibaza icyatumye indema itambajije nayibaza icyatumye indema nangibaza icyatumye indemera hariya nayibaza icyatumye nshyira mu mateka menze kuriye ikintu cyaje gutangaza nuko nyuma y'urugendo rwo gukira no kubohoka yabaye intumwa y'impuhwe z'Imana b'umusaserdoti ni ukuvuga ko Imana ishobora kujya hariya wakomerekeye bikabije iki gikomere cy'umutima wa Yesu kivamo impuhwe yewe umuntu wa mbere wavuze ati uyu ni umwana w'Imana n'uwateye rya cumu n'uwahinguranyije uriya mutima aba undi wabyungukiyemo nuko ni cya gisambo cyari kizira ibyo cyakoze na mugenzi wacyo ariko aravuga ati njyewe ndemera ko ibi ariko ngirira impuhwe unyakire mu bwami bwawe kandi Yesu aramukingurira ijuru hari ikintu kigiye gukinguka mu mateka yawe hari ikintu utazarwana nacyo ngo gikemurwe nuko uri mu burakari ngo gikemurwe nuko uzaho uvuga ngo reka nabo babone reka nabo bumve reka nawe yajya yabona ngo buriya se ibi n'ibindi bintu byinshi cyane niba dushaka ko impuhwe z'Imana ziba isoko idakama y'ibitangaza y'ibitangaza na n'uyu munsi impuhwe z'Imana zigiye kuva buri gitangaza mu buzima bwawe ni isoko idakama ahantu uri muri situation urimo muri context urimo mu gihe urimo Imana ifite ibanga ry'ibyo iziganiye ubuzima ikiguhaye kuko ari ikubeshejeho wowe utazi uko bizagenda ndagira ngo murekure uburakari nyagasani avuga ngo arashaka gusuka inyanja y'ingabire kuri roho zose zegera isoko y'impuhwe mu kanyamakuru ka mama Faustina nimero ya 300 ntihagire roho n'imwe itinya kunyegera nubwo ibyaha byayo byaba bikabije mu nimero ya 577 Yesu ntabwo ashaka ko ugenda uhira muri etape y'uburakari shishikariza roho uhura nazo kwizera impuhwe zanjye zitabarika ndashaka ko roho zinyirigira nzazikorera byose ni Yesu bivuga hari ikintu Imana itegereje gushaka kugukorera ariko kubera ukuntu wihagazeho kubera ukuntu amizero yawe yubakiye kucyo utekereza hari abantu muri mwe bari bafite indoto bari bafite inzozi bari bafite imishinga ikaba bitarageze kucyo wifuzaga ntabwo ari impamvu yo kugira ngo uhite ushyiraho akadomo ngo uvuge ngo ubwo byararangiye muri mwe hari abantu bari barashyize utwugarizo ku buzima bwabo none uyu munsi impuhwe z'Imana zishyizeho utwuguruzo Imana yuguruye ubuzima bwawe nta muntu n'umwe wabutangira kuko nta muntu n'umwe uzi umugambi w'Imana igihe kurema ari so ari nyoko ari umuturanyi wawe ari umukurambere wawe ari umuntu wawe undi wese uzakubwira ngo mbishatse wabaho ntabishaka ugapfane ibyo byose ni ibintu bigarukira ku muntu mu myumvire ye niyo mpamvu Yesu abwira mutatu mama Faustina ati umere nk'umukene usabiriza genda usabirize genda usabirize usabirize abantu barekura umutima wabo kugira ngo mugabire impuhwe zanjye intera ya gatatu igenda ituma abantu iyo bari mu bihe bidasanzwe ikintu kibabaho mu gikomere mu byago ndengakamere mu bibazo ndengakamere nuko hari igihe ahantu umuntu agera nyuma yo kunanirwa kwakira nyuma y'uburakari ariko akagisha umutima inama shyira ubwenge ku gihe reba ibyo wakoze byose reba ibyo wiringiraga byose reba ibyo washakashatse byose kuki utaragera ku mahoro nyayo arambye wumva gutuyemo tekereza gisha umutima inama
ababigishwa biye mausi baravuze bati twebwe twari twizeye ko ari we uzaturokora uzadukiza none amiringiro yacu uyu munsi wayo wa gatatu ari mumva ariko abagore bazanye iby'amagambo yabo cyo kuvuga ngo yarazutse erega hari abantu twereka mizero yawe n'uyu munsi bakakubwira bati ayo masengesho yawe ntacyo amaze ibyo bintu mwiringira ibyo bintu bababeshye ibyo bintu babashuka ndetse hari n'abatangiye kugaruka mu myemerere gakondo yo kubabwira ngo nimwemere Imana ya gihanga nimwemere Imana gakondo nimwongere muraguze mubandwe muterekere ngo kera abantu baramwanaga ntibahemukirane kera abantu bagiraga gutekera n'ikerekera hakaba ndetse harimo abantu benshi muri ibi bihusanga batazi niba yemera cyangwa hakana ari muri peut-être abemera nabo bagatinya kwirundurira Imana kuko kwemera kukuganisha ahantu utazi kukuganisha mu byo utazamenya kukugeza ahantu utazi kukunyuza mu nzira utashobora kugenda ariko nk'uko twatangiye dusaba roho mutagatifu je tiens absolument que l'esprit saint ayobora ubuzima bwawe kuko niwe uzabugeza muri iyi nyanja y'impuhwe z'Imana mu buryo utaruzi mu buryo utateganyaga nabonye ubuhamya bwinshi bw'abantu kenshi bazagaruka bakubwira bati igihe nari ngeze aha hantu nzi ko byarangiye nabonye hafungutse akandi kadirishya yabitubwiye mu buhamya amaze kuduha amaso yatweretse ko hari igihe utasubirizwa igihe usabiye ari igihe uhora usenga ariko ibintu bigahinduka bigahindagurika ugategereza hari abarambirwa vuba ariko uyu munsi Yesu arongera kuduha ingabire y'ukwemera mbega ukuntu nkomeretswa na roho zitemera roho zizi ko ndi nyir'ubutagatifu na nyir'ubutungane ariko ntizemere ko ndi nyir'impuhwe ntizite ku rukundo rwanjye amashitani nayo azi ubutabera bwanjye ariko ntiyemera ubugwaneza bwanjye umutima wanjye wishimira kwitwa nyir'impuhwe wow bavandimwe mwinangira umutima Imana ifite ubuntu bwayo bw'impuhwe zayo nibyo koko hari ibintu byinshi biri mu buzima bwawe ureba ukavuga uti iyo bigenda bitya ntibyari kugenda bitya uwo mwanya utakaza utekereza yuko uko byari kugenda bikaba bitari ko byagenze aho hantu uvuga ngo nibitagenda bitya sinzanezerwa ntabwo nzuzuzwa rekuravora y'ubuzima bwawe laisse-toi conduire reka roho mutagatifu aba ari we utwara ubuzima bwawe bw'icyerekezo Yesu nyir'impuhwe ndakurahiye azakugabira uzagabana ibirenze kure n'ibyo wowe usaba ibirenze kure n'ibyo wowe uvuga ibirenze ibyuzi Imana iravuga ngo nzaguhishurira ibintu bikomeye utari warigeze umenya nzagukorera ibyo utigeze unsaba yemwe abikoreye imiryango vuga uti ndarushye yemwe abababaye kubera ibihe barimo avuga ngo nkore iki uyu munsi amiringiro yanjye ni ukubwira Yesu ndakwiringiye kuko umutima wawe wishimira kwitwa nyir'impuhwe nkorera ikimenyetso cy'impuhwe zawe maze nanjye wegamire ntimukabwirwa Imana ntimukabarirwa Imana ntimukerekwa Imana mu nkuru buri wese Imana irashaka ko muri iki cyumweru kimuha avuga ngo narayiboneye narayiyumviye kandi ntabwo nibeshya niyo yabikoze ikindi cya kane nuko indi ntera ya kane ibaho y'abantu bahuye n'ibihe bidasanzwe bahuye n'amateka yabakomerekeje bahuye n'ibyago ndengakamere bahuye n'ibintu bigoye gusobanura mbese batwaye
bamwe batwaye n'inguma mu buzima bwabo bamwe batwaye indwara zidashobora gukira zikomoka ku bihe by'amateka banyuzemo bamwe bahindutse bamugajwe n'ayo mateka bahawe amazina kubera ayo mateka mana mubyeyi w'impuhwe ibyo byose bitera icyo bitihungabana uyu munsi nyagasani yezara ngiye kukubwira muntu wahungabanye muntu wahungabanye warahungabanyijwe urahungabana ntabwo iri jambo ryabaye iryigiye cyahise ni irya uyu munsi nyagasani imana data irakubwira ngo uri umwana wanjye nkunda cyane unyizihira ni jambo Yezu yavuze ryamanukiye kuri we rivuzwe n'Imana data igihe yari ari muri batisimu Yezu abatizwa ijwi rituruka mu ijuru riti uyu ni umwana wanjye nkunda cyane unyizihiye ndagira ngo buri wese yongera asubiremo iryo jambo avuga ati nyagasani ndashaka ko nkwizihira ndashaka ko numva ko ndi umwana wawe ukunda cyane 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 gukundwa nta ubibarirwa mu nkuru gukundwa ntawe indirimbo nyinshi z'iki gihe ziri zibeshya urukundo amafilime menshi akine inkundo zirangirana n'amarangamutima nagira ngo mbabwire ko hari urundi rukundo urukundo rudasaza urukundo rudashira urukundo rudahinduka urwo rukundo rw'Imana urwo rukundo rwa rwimikwa mu mutima wawe ni na roho mutagatifu rutuma wowe uhinduka ishusho y'impuhwe wowe ugiye guhinduka ishusho y'impuhwe n'ukuri n'ukuri ntabwo abantu hari ukuntu bakuzi ngo kanaka ngo uriya turamuzi ngo ngo ateye ati ngo avuga ati ngo ameze ati ngo ibye turabizi ngo ni kuriya ameze nyine ngo ni ko yabaye ni ko n'ibindi byinshi ushobora nawe kuba ariko wabyemeye cyangwa ukabyishimira ngo mu muryango wacu niko duteye ngo muri kamere yacu niko tuvuga niko tumeze niko twabaye ngo reka nkubwire oya niko wagizwe n'amateka y'isi uko wabaye ukuri biva mu ijuru Imana igihe kurema yaguhaye ishusho yayo Imana igihe igushyiraho yaguhaye umurage wayo ni ku itariki ya 22 z'ukwa 12 muri 31 igihe umaga cya 31 igihe Yezu atungura mama Faustina ngo umunsi umwe ndi mu cyumba cyanjye mbona Yezu yambaye ikanzu yera azamuye ikiganza kimwe ngo atange umugisha cya kabiri gifashe ku gituza ku mutima we hasohokamo imirasire ibiri aya mazi n'amaraso nkomeza kwitegereza Yezu ncecetse mfite ibyishimo bivanze n'ubwoba Yezu aravuga ngo nashushanyiye shusho nifuza ko iyo shusho yubahwa nsezeranyije ko abazubaha iyo shusho batazorama nsezeranyije kandi umutsindo abo bantu kandi mu gihe cyo gupfa kwabo nzabarwanaho nk'ishema ryanjye ni gute twahinduka ishusho y'impuhwe z'Imana muri ibi bihe isi yari umwanda abantu babaye abandi abantu barakora ibikorwa by'ubunyamaswa abantu barakora amasezerano y'ikibi abantu baremera kwimariya gushyingirwa cyangwa gushakisha ubutunzi n'imbaraga mu mwijima nawe uyu munsi nyagasana kuzamuye ngo aguhe umugisha nk'ishusho y'impuhwe ze kuri iyi si nimwongere muzamura amaboko yanyu atanga umugisha ibiganza byanyu bitanga umugisha ubuzima bwanyu indoro yanyu imvugo yanyu imibereho yanyu ibe ishusho ya Yezu nyiri impuhwe munyemerere ko
ndangirize kuri iyi ntera ya gatanu amasaha yacu niko abigenza kwiyakira buri muntu wese namara kuva muri rihungabana ukiyakira uyu munsi nyagasana ashaka ko twakira ubuzima nk'umurage n'umugisha hari ibintu dashobora guhindura kuko byabaye gutyo rekura ya yindi rya jambo ngo iyo mbimenya cyangwa nari cyangwa nigeze cyangwa iyo biba uyu munsi nyagasana gusanza aho uri uko uri muko uri mucyo uri cyo kugira ngo akwigaragarize mu bihe urimo niyo waba uri ku musaraba nimwibuke iri jambo rinkora ku mutima cyane nkarireba kenshi ngo kuri iyi shusho Yesu afite indoro nk'iyo yari afite igihe yari ari ku musaraba kuwa gatanu umutagatifu ni gute wa gatanu umutagatifu utahinduye ishusho ya Yesu yarenganyijwe yaciriwe mu maso ye bamwise Belizebuli bamugize igicibwa uyu munsi nyagasana guhaye kuganza ibyari byaraguhindanyije indoro idahinduka indoro urebesha umugizi wa nabi indoro urebesha uguhigira cyangwa ukwanga adahinduye n'imigambi ariko iyo ndoro ikakomeza ikabiyimpuye umutima ugakomeza ukaba w'Imana bavandimwe nkunda Imana yadusangije ubuzima kuri iyi si ndangije kuri aya magambo Yesu abwira mu mutatu mama Faustina mu kanyamakuru ke muri nimero 374 ngo mwana wanjye bwira abantu ko ndurukundo nimpuwe njyewe wese ndurukundo nimpuwe njyewe wese urwo rukundo Imana idukunda turutwigaragariza muri Ukaristiya iyo turimo dushengerera ntabwo tureba ikimenyetso gusa Yesu yongera kutugenderera nimwibuke ibyo yabwiye mutagatifu Margarita Maria Rakok yamubonekeye arimo ashengerera hari ku itariki ya 27 z'ukwa 12 1674 aramubwira ati mutima wanjye uhangayikishijwe n'abantu ariko ku buryo bw'umwihariko wowe yongera kumubwira mu kwezi kwa gatandatu muri 75 ngo dore umutima wanjye wakunze isi ariko nta nyiturano y'urwo rukundo Yesu arangiza amubwira ati nibura aho abantu batankunze iby'abandi bantu batankoreye iby'abandi bantu bose nifuje kubaha ntibabyakire nibura wowe nkunda nagira ngo muri uku gushengerera musubize icyo cyifuzo cya Yesu ukubwira ngo nibura wowe nkunda ntategereje igisubizo cy'imbaga atekereje icyawe bwite Imana ibagirire neza Amen. Amen. Bafandimwe muri ako gacerere buri wese akomeza atuze mu mutima we twakire isakramentu mu kanya
Nyagasani Yesu Kristo ubungi imbere yawe ngo mpanga masiri sakramento wadusigiye muri Eukaristiya ntagatifu wemeye guturana natwe ngo tujye tugusanga tuguhabwe tugusenge kandi tugushimira ineza yawe nyamara sinari mbikwiye iyo ntajya guhabwa ubwo burenganzira nawe none rero nyagasani nshize umutima wanjye mu biganza byawe ngaho tabara imbaraga nke zanjye umpe kugusenga uko bikwiye ngushimira ibyiza byose wangiriye kandi nitegure neza kwakira ingabire wanjye newe uyu munsi amen
bavandimwe rero tugiye kwinjira mu mwanya bwo kuvugira hamwe noveni yo kwiyambaza impuhwe z'Imana no kwitegura umunsi mukuru w'impuhwe z'Imana. Tugeze ku munsi wa gatandatu wa noveni itegura umunsi mukuru w'impuhwe z'Imana. Kuri uyu munsi turasabira abana n'abantu bose bafite umutima woroshya. Bavandimwe, kuri uyu munsi wa gatandatu wa noveni itegura umunsi mukuru w'impuhwe z'Imana, dusenge dusabira abana n'abafite umutima woroshya bose. Nyagasani Yezu yabwiye Mutagatifu Mama Faustina ati, uyu munsi nzanira roho zigwa neza n'iziyoroshya hamwe n'iz'abana bato, maze uziyobore mu nyanja y'impuhwe zanjye. Izo roho nizo zisa rwose n'umutima wanjye. Ikindi kandi nizo zankomezaga nkihangana mu gihe cy'isamba ryanjye. Nazibonye rwose nk'abamarayika b'isi barinda altari zanjye zose. Izo roho nzazisenderezaho imigisha yanjye, kuko umutima woroshya mfitiye icyizere ari wo wonyine ushobora kwakira ingabire zanjye. Dutege amatwi ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ridufasha kuzirikana abana n'abafite umutima woroshya. Turarisanga mu Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 19, umurongo wa 13 kugeza ku wa 15. Matayo 19, 13 kugeza kuri 15. Nuko bamuzanira abana bato ngo abashireho ibiganza abasabira, maze abigishwa barabakabukira. Yezu niko kubabwira ati, nimureke abana bansange mwibabuza kunyegera, kuko ingoma y'ijuru ari abameze nkabo. Nuko amaze kubashyiraho ibiganza ava aho hantu. Iryo ni ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Dusabe. Nyagasani Yezu nyir'impuhwe nyinshi, wowe wavuze uti, mundebereho kuko ngira umutima ugwa neza kandi nkoroshya. Akira mu ngoro y'umutima wawe wiyoroshya imitima igwa neza kandi yiyoroshya hamwe n'iy'abana bato. Izo roho zishimisha ijuru ryose kandi zigatwikirwa n'urukundo rudasanzwe rw'Imana. Zimeze nk'indabo zihumura neza ziteguye mu bwami bw'ijuru, aho Imana yishimira iyo mpumuro y'ubutungane bwazo. Zituza igihe cyose mu mutima wawe, zihore ziririmba igisingizo cy'urukundo n'impuhwe by'Imana. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe igere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungura iduhe none, utubare ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabara baducumuyeho, nturuterane mu bitwoshya, ahubwo urikize icyago. Amina. Ndakuramutsa Maria Eugene Mohana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyara asingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana, urajye dusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Kubaho Imana Data na Mwana Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, yubaye n'ubu n'iteka ryose. Amen. Dawe Mana ihoraho, reba n'impuhwe roho zicisha bugufi n'iziyoroshya ndetse n'iz'abana bato, kandi zikundwa cyane n'umwana wawe Yezu Kristu. Kubera kamere yazo zisa cyane na Yezu Kristu, ku buryo nazo zifite ububasha budasanzwe imbere y'ubwami bw'Imana Data, umubyeyi w'impuhwe zose. Turagusaba rero, umubyeyi w'impuhwe zose, kubera urukundo ufitiye izo roho n'ibyishimo zigutera, nguha umugisha isi yose, kugira ngo dushobore gusingiza ubudahwema impuhwe zawe.
Amen. Dawe watwese uri mu ijuru izina ryawe ndinahazwe ubwami bwawe nibukwire hose ibyo ushaka nibyo kwisimwa mu ijuru uduhe ibyo kujya bidukwiye uyu munsi uturekure ibicumuro byacu nuko natwe turekure abatugiriye nabi n'uduteranye bitwosha nabi yamara dukiza kabi amen. Mwaramutse Maria uzuye inema umukama muri kumwe urahezagiye umubandi bagore bose umwana w'inda yawe Yesu arahezagiye Maria mweranda nyina w'Imana dusabire twege bono uno musi tuzopfa amen. Ndeme Imana ndatarugira byose yaremye ijuru n'isi na Yesu Kristo umwana w'iwe w'ikinege umukama wacu yasamye ndakubwamana mutima mweranda avyagwa na Bikira Maria yabaye kuri Ponsiyo Pilato arabambwa umusaraba arapfa arabambwa agenda guhoza abantu biranda bari bapfuye kubwira gatatu yizura mu bapfuye hanyuma yurira mu ijuru icari buryo bwa mana data mushobora vyose aho azogaruka guca urubanza wa bose abapfuye n'abazobakiriho ndemeye mutima mweranda na Ekleziya Gatolika nyeranda nisangira ry'aberanda ikigongo bacumuye bagirigwa izuka ry'abapfuye n'ubuhigwe budashira amen. Dawe wamaho ndaguhereje umubiri n'amaraso umutima n'umwana by'umwana wakunda cyane kugira ngo kubabara kwiwe kugirira ikigongwe kandi kugire n'isi yose kubabara kwiwe tugirira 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 ikigongwe kandi kugire n'isi yose dawe wamaho ndaguhereje umubiri n'amaraso umutima n'umwana by'umwana wakunda cyane umukama wacu Yesu Kristo kugira ngo twishure ibicumuro byacu n'iby'isi yose. Par sa douloureuse passion, sois miséricordieux pour nous et pour le monde entier. Par sa douloureuse passion, sois miséricordieux pour nous et pour le monde entier. Par sa douloureuse passion, sois miséricordieux pour nous et pour le monde entier. Par sa douloureuse passion, sois miséricordieux pour nous et pour le monde entier. Par sa douloureuse passion, sois miséricordieux pour nous et pour le monde entier. Par sa douloureuse passion, sois miséricordieux pour nous et pour le monde entier. Par sa douloureuse passion, sois miséricordieux pour nous et pour le monde entier. Par sa douloureuse passion, sois miséricordieux pour nous et pour le monde entier. Par sa douloureuse passion, sois miséricordieux pour nous et pour le monde entier. Par sa douloureuse passion, sois miséricordieux pour nous et pour le monde entier. Père éternel, je t'offre le corps et le sang, l'âme et la divinité de ton Fils bien-aimé, notre Seigneur Jésus-Christ, en réparation de nos péchés et de ceux du monde entier. Amen. Kwa ajili ya mateso yake makubwa, hurumie sisi na hurumie dunia nzima. Kwa ajili ya mateso yake makubwa, utuhurumie sisi na hurumie dunia nzima. Kwa ajili ya mateso yake makubwa, utuhurumie sisi na hurumie dunia nzima. Kwa ajili ya mateso yake makubwa, utuhurumie sisi na hurumie dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makubwa, utuhurumie sisi na uhurumie dunia nzima. Kwa ajili ya mateso yake makubwa, utuhurumie sisi na uhurumie dunia nzima. Kwa ajili ya mateso yake makubwa, utuhurumie sisi na uhurumie dunia nzima. Kwa ajili ya mateso yake makubwa, utuhurumie sisi na uhurumie dunia nzima. Kwa ajili ya mateso yake makubwa, utuhurumie sisi na uhurumie dunia nzima. Kwa ajili ya mateso yake makubwa, utuhurumie sisi na uhurumie dunia nzima. Baba wa milele, na kutolea mwili na damu, roho na Mungu wa mwana wako mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa malipo ya dhambi zetu na za dunia nzima. Kugubu wabare bwebu kabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Kugubu wabare bwebu kabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Kugubu wabare bwebu kabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Kugubu wabare bwebu kabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Kugubu wabare bwebu kabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Kugubu wabare bwebu kabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Kugubu wabare bwebu kabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Kugubu wabare bwebu kabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Kugubu wabare bwebu kabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Kugubu wabare bwebu kabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Dawe mane horaho, ngutuye umubiri n'amaraso, roho n'ubumana by'umwana ukunda cyane, umwami wacu Yesu Kristo, gira ngo mpongerere ibyaha byacu byose n'iby'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Mana nyir'ubutagatifu, mana y'imbaraga, mana ihoraho, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Mana nyir'ubutagatifu, mana y'imbaraga, mana ihoraho, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Mana nyir'ubutagatifu, mana y'imbaraga, mana ihoraho, tugirire impuhwe kandi uzigire n'isi yose. Yesu ndakwizera.
tunahamire isakrame no itagatifu isera no horya kera yachagamhae Niri kurwe niri shab Ukwe mera kuye kutura Niri hiza ivina niza Ujijivhachu data anahamna waduhaye umugati wo mwijuru ufite uburyohe bwose dusabe nyagasani Yesu Kristu we wadusigiye urwibutso rw'ubabare bwa misakramento ry'agatangaza turakwinginze uduhe kuba amayobera amatagatifu umubiri n'amaraso byawe bitume twiyumva mu budahwema imbuto dukesha ubucunguzi bwawe wowe ubana n'Imana Data mu gateka na mumwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimbura n'iteka Amen. Bavandimwe dukingura imitima yacu twakira umugisha wa Yesu Kristo kwakira ingabire za Yesu Kristo tumwemerere yinjire iwacu adukize atuvure atubohore adutandukanye n'ibyatugiraga abacakara byose adutandukanye n'icyaha aduhindure bashya Yesu ndakwizera Yesu ndakwizera Yesu ndakwizera Yesu ndagu Yesu ndagukunda Yesu ndagukunda Yesu nda
Yesu ndakwihaye Yesu ndakwihaye Ufungure micro, ma sœur. Micro, il a funzi. Micro, il a funzi, ma sœur. Thank you.
Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nyagasani Yezu nabane nahamwe. Bavandimwe nshuti z'Imana, igitambo cy'Ukaristiya, turasabira abantu batandukanye. Mbere na mbere turifatanya n'abavandimwe bacu bo mu Rwanda uyu munsi batangiye icyumweru cyo kwibuka no gusabira abavandimwe ababyeyi inshuti bazize Jenoside yakorewe Abatutsi 1994 turabazirikana tubasabire roho zabo tusabire imiryango yabo usabire imitima yabo kugira ngo aho kibi kiganje inema y'Imana ihuzuze amahoro. Muri igitambo cy'Ukaristiya turasabira nanone Karera Telesfor na Mutanyagwa Trifonia ababyeyi b'umuvandimwe wacu yifuje kubasabira muri igitambo cy'Ukaristiya nawe ubwe arisabira ingabire yo kubabarira. Turifuza rero no gutura Imana muri igitambo cy'Ukaristiya umubyeyi w'umuvandimwe wacu Olivier urwaye kugira ngo Yezu umuganga wacu amuvure kandi amukize amusubize ubuzima.
bavandimwe nimucyo twangi byaha byacu kugira ngo dushobore kumva ijambo ry'Imana no guturika mu Eucharistia dufite umutima usukuye. Nemereye imbere y'Imana ishobora byose imbere yanyu bavandimwe ko nacyumuye rwose mu byo natekereje mu byo navuze mu byo nakoze no mu byo nirengagije gutunganya kuko naracumuye rwose icyo gituma n'inginga Mariya mutagatifu bikira iteka n'abamarayika bose n'abatagatifu bose namwe bavandimwe Mani ishobora byose nitubari dukiza ibyaha byacu maze atugeze mu bugingo bw'iteka. Amen. Thank you.
dusabe nyagasani mana yacu wowe uduha guhimbazwa n'ibirori by'izoka rya nyagasani uko umwaka utashye turakwinginze ugira impuhwe maze ibi birori bya n'umunsi bidufashe kuzagera mu byishimo bidashira ubwa Yesu Kristo umwana we n'umwami wacu Imana mu bana mugateka hamwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka Première lecture. Lecture du livre des Actes des Apôtres. Pierre et Jean montaient au temple pour la prière de l'après-midi à la neuvième heure. On y amenait alors un homme infirme de naissance qu'on installait chaque jour à la porte du temple appelée la belle porte, pour qu'il demande l'aumône à ceux qui entraient. Voyant Pierre et Jean qui allaient entrer dans le temple, il leur demanda l'aumône. Alors Pierre ainsi que Jean fixa les yeux sur lui et il dit, « Regardez-nous. » L'homme les observait, s'attendant à recevoir quelque chose de leur part. Pierre déclara, « De l'argent et de l'or, je n'en ai pas, mais ce que j'ai, je te le donne. Au nom de Jésus-Christ, le Nazaréen, lève-toi et marche. » Alors, le prenant par la main droite, il le leva et à l'instant même, ses pieds et ses chevilles s'affermirent. D'un bond, il fut debout et il marchait. Entra avec eux dans le temple, il y marchait, bondissait et louait Dieu. Et tout le peuple le vit marcher et louer Dieu. On le reconnaissait, c'était bien lui qui était assis à la belle porte du temple pour demander l'aumône. Et les gens étaient frappés de stupeur et désorientés de voir ce qui était arrivé. Telle est la parole de Dieu le Tout-Puissant. Mama
Nyagasani Yesu nabane na hamwe. Amagambo mu Ivanjiri ntagatifu ko yanditswe na Luka. Ku munsi wa gatatu nyuma y'urupfu rwa Yesu, babiri mu bigishwa bajyaga mu rusisiro rwitwa Emausi. Kuva i Yerusalemu kugerayo hari urugendo rw'amasaha abiri. Bagendaga baganira ibyari bimaze kuba byose. Igihe rero bakibivugana kandi babyibazaho, Yesu ubwe arabegera ajyana nabo. Ariko amaso yabo yari ameze nk'ahumye ibagumenya. Yesu arababwira ati, ese ibyo mugenda muvugana ni ibiki? Bahera ko barahagarara ariko bijimye mu maso. Umwe muri bo witwaga Kleofasi aramubaza ati, ni wowe wenyine uba i Yerusalemu utazi ibyahabaye muri iyi minsi? Arababaza ati, ni ibiki se? Baramusubiza bati, ni byabaye kuri Yesu w'i Nazareti wari waragaragaje mu bikorwa no mu magambo ko ari umuhanuzi ukomeye imbere y'Imana n'imbere ya rubanda. Twavuganaga n'ukuntu abatware b'abaherezabitambo n'abakuru bacu bamutanze ngo apfe, maze bakamubamba ku musaraba. Twebweho twari twizeye ko ari we uzarokora Isiraheli. None dore uyu munsi ubaye wa gatatu ibyo byose bibaye. Icyakora bamwe mu bagore b'iwacu badutangaje. Mu gitondo cya kare bagiye kumva, maze ntibahasanga umurambo we. Nuko bagaruka bavuga ko abamarayika babonekeye bakababwira ko ari muzima. Ubundi kandi bamwe muri twe bagiye kumva babisanga uko abagore bari babivuze, ariko we ntibamubona. Nuko Yesu arababwira ati, mwabiburabwenge mwe, mutinda kwemera ibyo abahanuzi bavuze. None se Kristo yagombaga kubabara atyo ngo abone kwinjira mu ikuzo rye? Nuko ahera kuri Musa n'abahanuzi bose, maze abasobanurira ibimwerekeyeho biri mu bitagatifu. Bageze hafi y'urusisiro bajyagamo, Yesu asa n'uwikomereza urugendo, ariko bo baramwinginga bati, gumana natwe kuko bugorobye, umunsi ukaba uciye ikibu. Nuko arinjira kugira ngo agumane nabo. Igihe rero yari ku meza hamwe nabo, afata umugati ashimira Imana arawumanyura arawubahereza. Nuko amaso yabo arahumuka, none baramumenya. Hanyuma agira atya arazimira, ntibongera kumubona. Basigara babwirana bati, mbega ukuntu imitima yacu yari yuzuye ibinezaneza igihe yatuganirizaga mu nzira adusobanura ibyanditswe. Ako kanya barahaguruka basubira i Yerusalemu, bahasanga ba cumi n'umwe bateranye bari kumwe na bagenzi babo bandi. Bavuga bati, ni koko Nyagasani yazutse kandi yabonekeye Simoni. Nabo rero babatekerereza uko byagenze mu nzira n'uburyo bamumenye manyura umugati. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Bakristo bavandimwe, ikaze muri uyu mwanya mwiza wo gusangira ijambo ry'Imana tumaze kumva mu masomo matagatifu. Isomo rya mbere twumvise ukuntu Petero yakijije umurwayi ku mbaraga z'Imana. Bavandimwe, muri iri somo rya mbere inyigisho twavanamo ni uko
iyo umuntu amaze kugirirwa impuhwe nawe ahinduka isoko y'impuhwe z'Imana. Turi mu cyumweru cy'impuhwe z'Imana, turi mu cyumweru cyo kwitegura impuhwe z'Imana kugira ngo izo mpuhwe zidusesekareho. Ariko ni byiza ko tumenya ko izo mpuhwe nizimara kudusesekaraho sizo kubika ngo zitubere izacu twenyine, ahubwo nuko natwe tugomba kuzisesekaza ku bandi. Petero amaze kugirirwa impuhwe, turabizi ko yahakanye Yesu, ariko Yesu aramubabarira ndetse amugira umutware w'intumwa. None umunsi umwe saa cyenda, aricyo gihe cy'isengesho rusange, ni byiza kumva ko iki gitangaza cyabaye saa cyenda, isaha y'isengesho rusange, isaha y'impuhwe z'Imana, isaha yo gukizwa. Iyi saha irakomeye cyane, ni byiza ko natwe kuri iyo saha tuzajya twiyambaza Imana kandi tuyisenge. Yesu yabwiye Mutagatifu Faustina ati kuri isaha ya cyenda ngo ntacyo azima uziyambaza impuhwe ze. Petero rero azamuka mu ngoro y'Imana, ahasanga umuntu wavutse ari ikirema. Buri munsi baramuzanaga imbere y'umuryango w'ingoro kugira ngo asabe imfashanyo abinjiraga mu ngoro bose. Aya niyo yari amateka y'uyu mugabo. Ubuzima bwe bwose abaho atunzwe n'ubugiraneza bw'abandi. Ariko uyu munsi amateka y'uyu mugabo arahinduka kubera ko yahuye na Yesu Kristo, Yesu muzima mu bigishwa be. Iri somo rero umusozo waryo ni mwiza cyane, kuko uyu mugabo amaze gukira kubw'imbaraga z'Imana, ko Petero amaze kumukiza yiyambaza izina rya Yesu Kristo, ngo rubanda baje kumubona agenda kandi asingiza Imana baramumenya koko yari wa wundi wajya agasabiriza yicaye imbere y'umuryango uburanga w'ingoro. Nuko abantu barumirwa batangazwa ibintu bayeho. Ibi ni byo mbifuriza namwe mwese mwitabiriye mu mwiherero kugira ngo muhure na Yesu Kristo. Uyu mwiherero ni Yesu wawuteguye. Uyu mwiherero ni nk'irembo ry'ihekaru. Abavandimwe banyu ababagiriye na inama yo kwinjira muri uyu mwiherero ni nk'aho babateruye babatereka ku muryango. Uyu muryango w'impuhwe z'Imana, iri rembo ry'impuhwe z'Imana, kugira ngo nyagasani Yesu Kristo, kugira ngo Petero abigishwa be, kugira ngo abasaserdoti bari kudufasha muri uyu mwiherero nibahanyura bakubone maze bambaze izina rya Yesu Kristo yeza kugirire neza. Rero bavandimwe, nitubona Yesu anyuze imbere yacu, nitubona abigishwa be banyuze imbere yacu, nitubona Ukarisitiya ntagatifu, ntidutinye kubwira Yesu tuti Yesu ndi hano imbere yawe nanjye nkiza. Twemera ko Yesu ari muzima muri Ukarisitiya ntagatifu, kandi muri iki gihe cy'umwiherero turimo turafata umwanya wo gushengera Yesu Kristo muri Ukarisitiya. Yesu ntaguhagarara imbere utagize icyo umubwira. Mubwire Yesu Kristo wakijije ikirema cyari cyicaye imbere y'umuryango, nanjye nicaye imbere yawe, wowe nyir'ububasha muri Ukarisitiya ntagatifu maze unkize. Yesu rero arakiza akoresha abigishwa be, agakiza abarwayi. Mu ivanjiri turumva abandi bantu bakijwe na Yesu Kristo. Aba bantu bari barwaye ubundi burwayi twakwita bari barwaye agahinda n'ishavu. Yesu akiza abarwaye agahinda gaterwa n'ibibazo bahuye nabyo.
ivanjiri tubwira abantu babiri abo bantu ngo bari abigishwa ba Yesu Kristo bari barazamukanye nawe kugira ngo bajye kwizihiza umunsi mukuru wa Pasika turibuka ko Yesu Kristo yazamutse Yerusalemu ku munsi mukuru wa mashami agumayo kuwa kane asangira n'abigishwa be isangira rya nyuma kwa gatanu Yesu amanuka ajya Getsemani aho bamufatiye yavuye rero I Getsemani kwa kane nijoro kwa gatanu yirirwa agenda ahetse umusaraba hanyuma bamubamba saa tatu bamubamba saa tatu saa cyenda Yesu arapfa amaze gupfa rero Yesu amaze gupfa abigishwa be baratatanye baragenda bibaza ko byarangiye nimugoroba Yosefu ya Arimatiya ajyana umurambo wa Yesu Kristo bajya kuwuhamba ubuzima rero bw'abantu benshi bwarahindutse abigishwa bari barazamukanye na Yesu Kristo bibaza icyo bari bukore kwa gatandatu wari umunsi mukuru w'umunsi wa Pasika wari umunsi w'isabato ntabwo byari byemewe gukora urugendo nyuma y'uwo munsi wa gatandatu rero umunsi ukurikiyeho wari umunsi wa mbere w'icyumweru uwo munsi ari nawo bamwe bari batangiye gufata gahunda yo gutaha ariko mu gitondo inkuru itangira kuzenguruka yuko Yesu Kristo atakiri mu mva ahubwo akaba ashoboye kuba yazutse abigishwa rero babiri bahagarariye abantu bose bari biteze byinshi kuri Yesu Kristo bari barazamutse bibwira ko bagiye kwimika umwami ariko bikaba bibarangiranye bivugiye mu magambo yabo ko twebwe twatekerezaga ko uyu Yesu Kristo ari we twari twizeye ko ari we uzarokora Isiraheli abigishwa rero b'Emawusi bamaze kubona ko amizero yabo yayoyotse bafata inzira barataha ivanjiri rero itubwira ko mu rugendo rwabo batashye baganira hagati yabo byibuze tubashimire ko nubwo bari bamaze guhura n'ibibazo byinshi bari bakomeje gukundana hagati yabo no kuganira bavandimwe iyo umuntu ahuye n'ibyago abafite n'ikigeragezo cya mbere cyo gushaka kwifungiranira mu mutima no kwigunga kutagira uwavugisha ababigishwa nubwo bari bahuye n'ibibazo bikomeye bakomeje kuganira hagati yabo bari mu rugendo nuko Yesu aza basanga aza mu ishusho y'umuntu utazwi maze baramwakira bagendana nawe nubwo bari batamuzi nawe bamwakira muri groupe yabo bagendana nawe Yesu arababaza ashaka nawe kwinjira kugira uruhare mu kiganiro cyabo bavandimwe ababigishwa b'Emawusi ntago bagize ikibazo cyo gusangiza Yesu Kristo ibyari bigize agahinda kabo ariko ni nako bigenda biroroshye gusangiza umuntu utazwi biroroshye kwifungurira ku muntu utazwi ukamubwira ibyakubabaje byose baramubwiye rero barifungura baramubwira amateka yabo umwe muri bo yitwaga Kleofasi uyu Kleofasi yari muramu wa Bikira Mariya kuko ni papa wa Yakobo na Simoni ababyara ba Yesu Kristo Kleofasi ntabwo yashoboye kubona Yesu ariko bakomeza kugendana bamubwira ibyari babaje umutima biratangaje kubona ko Yesu yarazi iyo nkuru ariko arababaza turibaza kubera iki Yesu yababajije kandi abizi mu mateka ya Yesu uko Yesu agenda adufata no kutuvura
Yesu arabanza akaguha umwanya wo kumubwira agahinda kawe. Yesu aguha umwanya wo kumubwira inkuru yawe, kuko iyo umuntu yifunguye akavuga ikimubabaje ku mutima, ni uburyo bwo kwivura, ni uburyo bwo gukira. Kuko Yesu aragukiza abana ahereye mu gusaba kuvuga histoire ya uvuga amateka ya. Turashaka gukira, turashaka ko Yesu adukiza amateka yacu, tugire umwete wo kuyavuga no kuyabwira Yesu Kristo. Tumubwira amateka, tumubwira hatubabaza, adutega amatwi. Yesu rero yabanje kubabaza, aduha umwanya wo kuvuga kugira ngo tubashe gukira ibikomere by'amateka. Bamutura agahinda kabo, ariko bamubwira n'ibimenyetso bya mizero bari bamaze kubona. Ati hari abagore bagiye kumva, hari abigishwa bagiye kumva, baza bavuga ko Yesu Kristo yasutse, ariko ntabwo twabyitayeho. Abigishwa babiri rero bakomezanya na Yesu Kristo, ariko Yesu amaze kubatega amatwi, nawe atangira rero kubigisha, arabasubiza akoresheje ijambo ry'Imana, abasobanurira ibyerekeye umukiza Yesu Kristo wagombaga kuza, wagombaga kubabara. Yesu akoresha ijambo ry'Imana kugira ngo adusobanurire. Tumenye rero natwe gushakira ibisubizo by'ibibazo byacu mu ijambo ry'Imana. Bamaze gusobanukirwa rero n'ijambo ry'Imana, bakomeza urugendo, ariko ako kanya ijambo ry'Imana ritubwira ko abo bigishwa bari bagera iwabo, Yesu ashaka gukomeza. Hano turahabona rero ikindi gikorwa, aba bigishwa babiri kubera gushimira, kubera kuryoherwa n'ikiganiro bagiranye na Yesu Kristo, basaba Yesu Kristo kugumana nabo. Yesu aremera, abo bigishwa babiri baramwakira ku meza, bamutegurira umugati, afata wa mugati bamuhaye arawumanyura, arawubahereza, ngo amaso yabo arahumuka, baramumenya. Bamaze kumumenya, Yesu arabura, baramubura, hanyuma bafata icyemezo cyo gutaha. Iyi vangiri bavandimwe ni vangiri ikomeye, kandi tunamenye ko ari niyo vangiri Kiliziya yubakiyeho imihango y'igitambo cy'Ukaristiya. Uko abigishwa babiri bakoze urugendo, bakoranye urugendo na Yesu Kristo, ni nako Kiliziya yifuje ko buri cyumweru, buri munsi, abakristo bakorana urugendo na Yesu Kristo nk'uko ababigishwa b'Emausi barukoze. Igitambo cya misa gitangirana n'igice cya mbere cy'uko tuza mu rugendo, tuza mu mutambagiro, buri wese aturutse iwe ahetse ibintu byinshi mu mutima, hari agahinda, afite icyo yifuza gusaba Yesu, nk'uko natwe bateraniye muri iyi misa, muri igitambo cy'Ukaristiya, buri wese afite ikintu mu mutima yifuza gutura Yesu Kristo. Imihango rero y'intangiriro, igitambo cy'Ukaristiya, kwinjira, gusaba imbabazi, gusingiza Imana mu ntangiriro, ni umwanya Kiliziya iduha, ni umwanya Yesu aduha kugira ngo tubanze tumubwire ibyacu. Ni byiza rero kuza mu gitambo cy'Ukaristiya ufite inkuru wifuza kubwira Yesu, ufite amateka ushaka gutura Yesu Kristo muri igitambo cy'Ukaristiya. Ese muvandimwe, uyu munsi waje ushaka kubwira Yesu Kristo inkuru ki mu muryango wawe cyangwa mu mateka yawe? Yesu amaze kudutega amatwi, nawe tumuha ijambo, afata ijambo mu gihe cy'ijambo ry'Imana. Utangira gusoma amasomo, isomo rya mbere, isomo rya kabiri, ivangiri ni umwanya Yesu Kristo aba dusobanurira ibimwerekeyeho, agasobanura, akaduha igisubizo cy'ibibazo dufite mu buzima bwacu, maze umutima wacu ugatangira kuryoherwa n'iryo jambo. Icyo ni igice cya mbere rero cy'igitambo cy'Ukaristiya, tubwira Yesu ibyacu, na Yesu akadusubiza dusobanura ijambo ry'Imana. Nyuma y'ivangiri rero hakurikiraho, nyuma y'ivangiri ndetse n'amasengesho rusange, hakurikiraho
igice cya kabiri igice cyo gutura igice cy'ukaristiya na hagati gitambo cy'ukaristiya nyirizina imihango y'ukaristiya iyo mihango itangirana n'igihe cyo gutura bavandimwe birababaje kubona muri iki gihe amaturo yarataye agaciro kuko abantu bayabonamo gusa amafaranga yo kubaka cyangwa gukora ibikorwa runaka ariko ntitushobora kuyabona kubona agaciro k'amaturo dutanga mu gitambo cy'ukaristiya aya maturo niyo tubona ababigishwa babiri bamaze kuryoherwa n'ikiganiro bagiranye na Yesu Kristo bamwakiriye bamutegurira meza bategura umugati bategura divayi babishyira ku meza noneho Yesu yafashe wa mugati bamuteguriye na ya divayi nibyo Yesu yahinduye nibyo Yesu yamanyuye arabibahereza babasha kumubona abayisraheli kera bavugaga ko ntuzajya imbere y'Imana imbokoboko ubundi buri mu Kristo yakagombye kwinjira akaza mu gitambo cy'ukaristiya afite ikintu yifuza gutura kuko amaturo dutanga umugati na divayi biba bigomba kuva mu maboko y'abantu Yesu afata ibyo tumuhaye akabihindura maze akabihinduramo umubiri n'amaraso bye yarangiza akabidusubiza noneho mu gihe cyo guhazwa tukaza guhazwa wa mugati twamuhaye ariko umaze guhinduka umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo tumaze guhazwa tumaze kurya kuri wa mugati Yesu aduhaye ngo Yesu akagira gutya tukamubura ntabwo twongera kumubona kubera ko ajya aba agiye kuba muzima mu mitima abagiye gutura mu mitima yacu nk'abakristo noneho tumaze kumuhabwa twaze kumuhabwa mu buzima bwacu Yesu noneho igice cya nyuma igice cyo guhabwa umugisha no gutaha ari naho ijambo misa ryatangiriye kuko mu gihe misa yasomwaga mu kiratini basozaga bavuga bati ite misa este ite misa este misa ni ijambo mitere mitere bivuga kujya mu butumwa iyo dusoje misa tugahabwa umugisha ntabwo tuba tuvuga ngo misa yarangiye ahubwo haba hatangiye igice cya nyuma cya misa cy'uko uwo Yesu twakiriye mu mitima yacu tumujyane tumushire abavandimwe bacu batabashije kugera muri icyo gitambo cy'ukaristiya rero igitambo cy'ukaristiya gisozwa n'ubutumwa Yesu tumaze kwakira Yesu tumaze guhura nawe tumujyane abo bigishwa babiri rero basubiye Yerusalemu nubwo bwari bwije basubiye Yerusalemu bajya gusangiza abavandimwe babo ibyiza bamaze guhura nabyo bavandimwe rero kuri uyu munsi twongere dusabe Imana ingabire yo kuduha amahirwe yo guhura nawe twumvise ko dushobora guhura na Yesu Kristo mu bavandimwe tugendana Yesu azadusanga mu nzira dushobora guhura na Yesu Kristo mu ijambo ry'Imana kuko aridusobanurira dushobora guhura na Yesu Kristo mu gitambo cy'ukaristiya Yesu amanyura umugati dusaba Imana rero kugira ngo buri gihe iyo tugiye mu gitambo cy'ukaristiya iyo tugiye gusenga igitambo cy'ukaristiya kitubere umwanya mwiza wo guhura n'Imana tumwiture tuganire nawe ariko tunamwakire no mutima yacu dusabira abantu bose bataza agaciro k'igitambo cy'ukaristiya kugira ngo kubw'ingabire y'uyu mwiherero abavandimwe bacu babone ingabire bakunde misa kandi bajye bayitabira uko bwije n'uko bukeye nyagasani Yesu n'abantu nabo Time.
bavandimwe nimusabe kugira ngo itambo cyanjye ari nacyo cyanyu kinyura imana data ushobora byose Nyagasani turagusaba tukwinginga akira amaturo abantu bose bakesha agakiza maze ugire ibando dusendereze mu buzima bw'umutima n'ubw'umubiri ubwa Yesu Kristo umwami wacu amen Nyagasani Yesu nabane na hamwe nawe kandi mwahane imitima yanyu ni ugukira iby'ijoro Tuelekeje kuri nyagasani Dushimire nyagasani imana yacu Birakwiye kandi biratunganye Ni koko birakwiye kandi biratunganye ni ngombwa kandi birimo agakiza kukwamamaza nanone mu bihe byose nyagasani ariko cyane cyane kugusingiza by'akarenga muri iki gihe turimo ko Kristo ariwe Pasika yacu yatanzwe bigitambo koko rero niwe ntama nyakuri wakije ibyaha by'isi yose mu rupfu rwe yatsinze urupfu rwacu bwite maze mu izuka rya dusubiza ubugingo icyo gituma isi yose aho iva ikagira isabagira yasazwe n'ibyishimo bya Pasika n'abamarayika bo mu ijuru bakaririmba igisingizo cy'ibyo ryawe bavuga ubudahwema bati bavandimwe nkuko tumaze kubisobanura tugeze mu mwanya wa consecration umwanya mwiza kuri altari twateretseho umugati na divayi bishushanya bihagarariye biri mu mwanya w'ubuzima bwanyu mwese uyu mugati na divayi ndifuza ko uyu mugati na divayi buri wese awibonamo muri uyu mugati kuri agasahani muhashire ibyifuzo byanyu muhashire ibaremereye ku mutima muhashire imiryango yanyu muhashire abana banyu muhashire abo mwashakanye kugira ngo imbaraga za Roho Mutagatifu zimanukiraho bahinduriremo impamvu y'umugisha maze nituza guhabwa Yesu Kristo muri Ukaristiya duhabwe umugisha n'ibyishimo bituruka kuri Yesu Kristo. Kwinjirane rero muri uyu mwanya mwiza wa consecration ubwo Yesu Kristo agiye guhura natwe, ubwo impuhwe z'Imana zigiye guhura n'ububi bwacu, maze duhinduke ibiremwa bishya. Ni koko uri nyir'ubutagatifu nyagasani ukaba n'isoko y'ubutungane bwose.
none ruteraniye imbere yawe twifatanyije na Kiliziya yose kugira ngo duhimbaze umunsi muhire ari nawe umwami wacu Yezu Kristu yazutse akava mu bapfuye maze ukamukuza umwicaza iburyo bwawe none rero mubyeyi wacu turagusaba tumwisubize ngo usakaze roho wawe kuri aya maturo maze utatifuze kugira ngo ahinduke atubere umubiri n'amaraso bya Yezu Kristu umwami wacu igihe yaragiye kugabizwa bari n'upfu ku bushake bwe yafashe umugati arashimira arawumanyura ukawohereza abigishwa be yavuga ati nimwakire maze muryeho mwese iki ngiki koko ni umubiri wanjye nk'uko yari amaze kubigenza barangije kurya afata inkongoro nanone arashimira nuko ayihereza abigishwa be yavuga ati nimwakire maze munyweho mwese iyi ngiyi koko ni inkongoro y'amaraso yanjye isezerano rishya kandi izahoraho iteka agiye kumenerwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugirwe imbabazi z'ibyaha ibi mujye mubikora bibe urwibutso rwanjye iri ni yobera rikomeye ry'ukwemera turamamaza urukundo rwa Nyagasani tugahamiriza none rero Nyagasani mu gihe twibuka urupfu n'izuka by'umwana wawe tugutuye umugati utanga ubugingo hamwe n'inkongoro y'umukiro tugushimira ko watumye tuberwa no kugushengera tukaguhereza aya maturo kandi turakwinginga tuyoroheje ngo twebwe wasangire umubiri n'amaraso bya Kristo roho mutagatifu aduhuze twunge ubumwe Nyagasani wibuke Kiliziya yawe yongeye ku isi hose maze uyego rya mbere mu rukundo hamwe na papa wacu Francisco n'umwepiskopi wacu Anthony Kardinali Kambanda n'abatore umurimo wa Rutari bose Nyagasani wibuke kandi abo wahaye kuvuka bundi bushya kuri umunsi mukuru wa Pasika mu mazi ya batisimu no muri roho mutagatifu bakaronka ubugingo bushya muri Kristo Nyagasani wibuke abayoboke bawe Karera Tresfor na Mutanyagwa Trifonia wahamagaye ubavana kuri iyi si maze ubwo bunze ubumwe n'umwana wawe muri batisimu no mu rukundo rwawe ubahe no kumwishushanya mu izuka rye Nyagasani wibuke kandi ababyeyi inshuti n'abavandimwe bacu bapfuye bafite ubwizere bwo kuzazuka by'umwihariko Nyagasani kuri uyu munsi tugutuye abantu mu Rwanda hamwe n'abandi bose bapfuye usanga ufite impuhwe maze ubakire mu rumuri rw'ubuka turakwinginze ngo natwe twese utugirire impuhwe umubyeyi umuvandimwe wacu uturi igitambo cya Kristiya n'abandi bose dusabiye igitambo cya Kristiya maze tuzashobore kugira umwanya mu bugingo bw'iteka hamwe na Bikira Mariya umubyeyi muhire w'Imana Yozefu mutagatifu umugabo we n'intumwa zawe ntagatifu Vicente Parotti, Mama Faustina, Papa Yohani Paulo wa kabiri, Papa Yohani wa 23, Padiri Pio n'abandi batatu bose bakunyuze uko ibihe byagiye bisimburana nuko hamwe nabo tuzagusingiza tukurata ku bwa Yezu Kristu umwana wawe. Amen. Dawe mani shora byose icyubahiro cyose n'ikuzo ryose ubishyikirizwa na Kristo ukabihabwa hamwe nawe ukabiherwa muri we ubumwe bwa roho mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka
nkuko twabwirijwe n'umukiza akanabidutegeka kandi ubwe akabitwigisha twinyitse kuvuga ati yawe uri mu ijuru izina ryawe ryawe hose icyo ushaka gikorwa munsi nkuko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungura iduhe none kutubabarira ibicumuro byacu kuko natwe tubabarira abacumuro bacu nyagasani turakwinginze udukize ibyago byose ibihe turi mu bisakazemo amahoro impuhwe zawe ziturengereze udukize icyaha cyose turinde n'amakuba yose igihe tuyitegereje amizero mahire no kuza k'umukiza wacu yesu kristo kuko ubwami n'ububasha n'ikuzo ari iby'abanyagasani n'iteka ryose nyagasani yesu kristo wabwiye intumwa zawe uti mbasigiye amahoro mbahaye amahoro yanjye ntiwite ku byaha byacu ahubwo wite ku kwemera kwa kiliziya yawe maze ku bushake bwawe iha amahoro kandi wumvire mu bumwe wubaho ugateka iteka ryose amen nimugire iteka amahoro ya nyagasani nimwifurizanye hahirwa abatumiye ku meza ya nyagasani dore ntama w'imana dore yezu kirisitu tukuzaza abantu nyagasani sinkwiye kwakwinjira mu mutima wanjye ariko ubw'ijambo rimwe gusa roho yanjye irakira yezu kirisitu muzima muri ukarisitiya tugiye guhabwa turagira tubesheho adukize kandi azatugeze mu bugingo bw'iteka amen Se você não
abigishwa bamenye nyagasani Yezu mu imanyura ry'umugati. Alleluya. Dusabe nyagasani turagusaba tukwinginga iri sakramento ry'umwana wawe twakiranye icyubahiro niridukize cyitwa ubusazira cyose maze riduhindure ibiremwa bishya kubwa Yezu Kristu umwami wacu. Amen. Nyagasani Yezu nabane namwe. Ushobora byose nabaha umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Bavandimwe rero maze guhabwa Yezu ni muzima mu mitima yanyu nimujyane amahoro ya Kristo. Bavandimwe Kristo akomeza aganze iwanyu aganze iwacu arakoze we wagendereye buri wese wagendereye imiryango yacu
waje kudukiza ubushanguke. Tugeze rero ku musozo wacu w'uyu munsi. Nubwo ariko dusubikiye ahangaha, retraite yacu iracyakomeza. Baba bagiye kuryama, baba bagiye mu mirimo kuko muzi ko turi ahantu hatandukanye, hamwe burije ahandi ni kumanywa. Tugume muri iyo retraite, tugume muri iyi mode ya retraite yo gukomeza kuganiriza Yesu, kugira ngo koko tuzageze ku musozo wa retraite hari uwajyaga tubwira ngo twamukonoje. Turashimira rero cyane Padiri wemeye kwitanga, wadufashije muri iki gitambo cya misa, nyiri mukomereza umugisha we. Turashimira cyane igikominote yadufashije kuririmba, tubasabiye umugisha. Turashimira kandi umuvandimwe waduhaye inyigisho Gerard, nawe Roho Mutagatifu amukomeze kumuhumeka. Cyamo turabashimira namwe mwese bavandimwe. Turashimira cyane abavandimwe bakomeje gutera inkunga igisubizo Yesu Kristo. Ubutumwa buracyari burebure, turacyafite byinshi byo gukora. Inkunga yanyu yatugezeho, abayituhaye, kandi turakomeza kubashishikaza ngo icyo mushobora mukomeze gutera inkunga umurimo w'Imana. Turabashimira rero, tugumane mu isengesho, tuzakomeza ejo, dukomeze gahunda yacu. Nyagasani Yesu Kristo akomeza aganze, aganze mu mitima yanyu, aganze mu banyu, aganze no mu byanyu.